mutima ibobo uzagaharura ngo imana ngo uramutumye ngo abantu bazakenyuka njya wisha abantu mu Rwanda se yabonye ari ngiye gikenya abicenda kare bari muri gereza bibikenya yabonye bari wagikenya kizakenyuka mwana afutse jo bundi 2000 na kangahe njye vava ni ngiye gukenyuka kumurusha ni wagikenya ho vava no kuri njye ndumva no kuri wacu yewe nongera nkubwire ngo mugana wa marionere imbwa za pastoro zitagira ofisi zibarizwamo zikaba zitagira urusengero zikaba zitarimitswe ngo zirahiri ntizikandoreke kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe atanagarukiye aho ngaho vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka numamagara sinzitaba nureba nabi tugahura naramukanye kamere tuzanamerana nabi yampaye kimwe nuriya mugore wa mugore nguhaye gasopo umuhenye nguhaye gasopo niba uvi wawe ugatesha urubyaro rwawe n'umugabo wawe ukaza kwiri gukora abantu nkaho wafashe abantu nkaza habu mukanwa kawe ngirenda kwisabye kandi ntuze kunera umwaka muri uko kwa mbere ubona vava yacenyuka kuko mwabivuze oya ariko niba mu pastor imana yamubwiye yamubwiye wari niba ukiza uzakibwire ngo vava yaravuze ngo ntago azakenyuka kuko wabivuze yego nyagasa shafafa wagakwiriye nukuri kwisubiraho kabwira abantu nisubira hikize ukagaragaza isura ugenda umubwira uko nkutumye sinkize sinyana no kukimenya ariko icyo nzi cyo kiri mu bontegera urumva kiri mu bontegera uzakibwire ngo vava yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze avava nk'ubu nk'umugabo wawe muzashaka naramu mugabo senyabaki umugabo nyabakira urani mugabo nyabaki imbwa y'umugabo gusa uramukobwa yaravuze ati hari abagabo hari n'imbwa muramumugendaho yavuze ukuri uvuze yuko uramu pasteur ari atari imbwa se kirani igice nibura nimbwira moka abantu bakamenya ko bajura baje wowe ngo uzakenye nzakenye ukawe n'umuryango wawe mwabanje gukenyuka nuko nkubwi ni imana ngo yabimubwiye shaka ibindi bintu numamagara sinzitaba nureba nabi tugahura naramukanye kamere tuzanamerana nabi yampaye kimwe nuriya mugore wa mugore nguhaye gasopo umuhenye njye nguhaye gasopo niba uvi wawe ugatesha urubyaro rwawe n'umugabo wawe ukaza kwiri gukora abantu nkaho wafashe abantu nkaza habu mukanwa kawe ngirenda kwisabye kandi ntuze kunera umwaka muri uko kwa mbere ese uriya mugore ko ndibamuramuki nese tekereza we umugore aje akora ikiganiro arangije ngo atuma ngo wa munyamakuru ngo amagambo ngo no muhanzi ngo agiye kuza ngo kuzi ese ubundi uzazimya ndabundi nkayo mukecuru umuhanzi cy'ubundi ya ntagira abagore bajya birwa banteza satani arimo arakuzamukira abagabo banyu n'urubyaro rwanyu baga mu mushyire hasi nge mpaye gasopo hatazagira no waduhurira muri ribu tugasekuranira muri ribu nge Baba ubundi mwaka mushya muhire dutangiye tuvugana nabi ndiyambabarije ubundi niwe magara ndiyambabarije noneho tekereza we ngo ariko ngo ubundi ngo nkura mukobwa ngo iyo yirebye ngo abonarimba mukwe bwa The Ben niko ko ufite isura iruti yabandi kutagiye ngo uririmbeyo iyo ugenda ukaririmbayo ariko mukwe bwo kwa The Ben rero vava ubundi ngo mukwe bwa bashavuje ubundi mwabuze izindi nkuru no bukwe bwa The Ben gusa mwabonye mwimari umva vava calm down urushye ibintu ubukwe bwo kwa The Ben bajye bagiye kuririmba ko navuye mu rugo ahubwo ujye uzushaka neza ubari zuzi wakujya ubari zutazi bayakumenyere agatsindwa buriya si kiroso wamuteye nta kanyoke tekereza nk'umuntu w'umugore nturakandagira ku mbuga ye nturagera iwe ariko ajye kwandika amakuru noneho ave no kuri YouTube ajye gutuma uriya muhungu wagenda ngo abwire abavana jose ngo azabazimya wahamagaye ndese siyo yayo uhamagaye nde kuzagira buririmbira nabo bakagira aho baririmbira uzazimya nde sha byakubabaje vava ubukwe bwo kwa The Ben rero dore twanabuvuzeho kenshi nge nawe ariko ejo hari umuntu wanganirije arambwira ati ubukwe bwo kwa The Ben vava arabufitemo gahunda ebyiri vava urango ugenda ujya mu makwe y'abandi bantu b'abastari cyangwa se mu birori by'abandi bantu ngo kugira ngo nyine oya nyine ngo kugira ngo ngube wakuramo amakuru ubasha kuduha kuri YouTube
urumva ariko se nyabuko abana bari banyihamagara ati nguno tuguhe tipa tuhamagara na Geraldin asadukoresha ikiganiro Geraldin nkamubaza akambira ati nta gahunda mfite yo kujyayo nababwira nti reka mpamagara undi munyamakuru abana bakanga ati twashakaga Geraldin nimba yabuze uzaze bamara kumpereza amafaranga bari bangeneye na kado nkategereza kureba umugeni nk'abandi nirwa mubunza vava hari wabwiye ko yari ikore gisaso mu kwe bwa DBN hari wabwiye ko yari ikore ya maroza buza bari abantu kubana mwashatse izindi nkuru muvuga mukamfasha hasi vava bine bikurakaze cyane nyine ahubwo hari nuwavuze ngo wagiye gukora mo business kwa ko hari ikiganiro twakora nyine muvuga n'abakiko tutigeze tuninjiramo ko na singura afina hagaze mu kazi nawe mwari muri ko arinjiye ngiye wanzira ndenzira muyoboke muyoboke kuko yarakuye atangaza ye kuko yaranze nangiye nkiza kwigendera nk'abandi ntazwi nange mba narinjiye nkirebera bo barinjiye nge nsigara nicaye hehe ku ntebe ndavuga nti ntaza kwirirwa ninjira ku ngufu njya guteza akavuyo ubwo bavuze ati ntiwinjire reka nicarire hano umwana nagenda araza n'udufoto tuturebye ariko ngewe the bena nyuraho ngura sina twari kumwe naramubwiye nti batubujije kwinjira ate se ndo wabujije kwinjira nti baraba ari kuri rese busiyo ati reka nze mbabwire rero umuntu wo mukwe uzi ko abayifitiye ibibazo byinshi yibere muri gahunda ziwe ntashinzwe kumenya abaje kurebuzwa nabo yatumiwe ye bose nuko nibwo rero umukwe yinjiraga abandi bana twari kumwe burungano twagumye twicaranye ari yinjira ngenda sigara uciye wese ati rero timuyoboke niwe wagize gute niwe wazize niwe watumye utinjira nkumva nta kintu bimbwiye nkumva nta kibazo kuko icyo nari nagiye kureba nari nagicyuye ndagahigika ibere yaho ngaho nukuri ku Imana ntoragura Imana irantunga n'izantunga ejo mbasabye imbabazi rero singe babonye mu ibiganiro babunza abagore abagabo babo n'inzana zabo kandi bashaka ibindi bavuga aha vava rero the Ben n'umugore we Pamela bambabonanye na First Lady inshuti zawe eshatu zose nzibonera ahantu hamwe mama wa mama yana se wagize ngo uramubyeyi se nge se uramubyeyi ntawo ndahurira nawe ahuko mama anaya nyine mama ni wowe wagiye ngo postinga ngo dore imbogo n'umbashije aho yayi postinze simatsi nagiye numva abantu bari kubivuga nuko numva rero nyine ni umuyobozi nyine ukunda abantu bafite impano ndamushima ngerageza no kubaza muri bari abayobozi babo babarinda abayobozi barambwira ati ntago bikunda n'utunimero bari bampaye utwo nagerageje guhamagara twagiye twitabwa nabo ba GP ariko simbazi ariko ndebeye ku byo bakora bakorera abagenzi bacu usanga bari kurira haba imfubyi n'abapfakazi nk'uwo mwana uraha Fabrice Imana izagire gute izabaho umugisha vava none se umwaka utangiye ute umva mana umwaka nkutangiye neza usibye ko nkuko mbona abakozi nkuru bikambabaza abona umuntu yankozeho nk'ibiganiro akavi waje kumvuga aho inkuru aje kunsebya bikambabaza ariko njyewe ndashimira cyane Yesu wandinze uriya mwaka akandinda atitaye ko aho mvuka akandinda atitaye ko ntize akandinda atitaye ko ndi mwiza mugani w'abo bagore ndamushimira cyane njya nkunda kumubwira ngo Imana vava muri iyi minsi abantu barimo baravuga ukuntu urimo uratukana ko bibangana umva njyewe umuntu wese uzantuka umuntu wese uzankoraho inkuru aho uri hose ufite ibibazo nuvuga nzavuga nuceceka nseceke nuko nteye nibyo none se gutukana buriya ntibishobora kuzakubuza amahirwe yo kuba wabona umugabo vava nzaba naramutse kubona umugabo n'uzi uko avuga ko nta sura mfite yo kuririmba ese ko ngiye no kuririmba mu matora ya perezida none wavuze the bed noneho ugiye kunungutuka noneho kabiri uraje unungutuka ubwa kabiri noneho sasa ubu tugiye gutwika iwacu nyamashege dukore neza amatora noneho wavuze ko nta sura dufite yo kuririmbira the bed ubu noneho tugeze he tugeze uranungutse birarangiye njyewe umuntu uzankoraho inkuru umuntu uzavuga ngo vava ngo ibi n'ibi n'ibi nuvuga ko ndi umutindi kuko ndi umutindi sinzababara ariko nuvuga yuko vava wabonye uruhanga rwanjye rudakwiye kujya imbere The Ben ngo rurimbe nzakubaza nti abaririmbye abo baratukura ni umweru ntibasa na vava ese abo wita abakomeye bo bahereye hesi hasi ntibari abakene musabye imbabazi kabisa kandi ngo agasopa vava
Papa uyu munsi kwaje na mikino bifite koko. Nuko ariko Imana hari igihe umuntu yifata akakwibasira, akakwibasira akakugendana mu bitangaza makuru kandi ntacyo mupfa. Ntiwigeze ugera niwe, ntiwigeze unahura nawe, simuzi n'isura ye sinayibona imbere yange we. Ako nasanga yanditse ibiganiro yahuye n'abapisi meka bakoze inkuru zitabaho. Ariko babana kwinjira bakarengera. Oya ni ukuri kwema ariko nyabo. Ninge muntu wagiye mu bukwe bwa Deben umubikurusha abandi. Oya reka reka reka. Nese nanjye sinarimburimo kandi uri mwiza kundu. Oya reka ngo baze ninge babonye utagira isura ku buryo ntari guhinguka mu bukwe bwa Deben. Wari wagiye kuvumba ariko. None se yaba mpa ku gafantasi ariko kamera mpabarira mana. Nese wewe. Nundi ariko kamera. Yego. Nari ko kanwa. Nuko uko bajemo mose basogaga bavuga ngo imyotera bije. Imyotera twesho mbane hata. Eh kindi kinabwo nanabonye abantu baravuze ngo urimura sibye ubukwe bwo kwa The Ben ngo ko yuko abantu batigeze banwa ngo banarye. Naramubwiye ngo azabyara hekenda. Njewe ndahagara ku magura abiri mere kuri aba despora. Baje bavuga ko imyotera bije ngo uyu fin. Bavuze ko nta fanta n'amazi banwe. Ese nka kuri wavuze uti bazabyare baheke baramutse yagize nk'ikibazo ntibabyare. None se ninge baba babuje kubyara. Ubwo ntago baba barabateje inono. Nabifurije umugisha w'ibyiza nk'uko abandi babifurije. Umwaka uramutse ubaye ntago ari nge Valentine aho ubateye. Oh hari abantu barimo baravuga ati Valentine kuva arimo kwihenura. Arimo ararangira. Ngo arangira te? Ngo urimo urava imihanda kabisa ubu. Ko nta wigeze ampigiye nta mfitanye na kontara nawe se uwo ararushwa ni iki? Abwira ati wakererewe niba utahembura sigaye. Yampaye nka data. Se ndakubwira ngo iki? Nawe nahanye kontara nawe. Yego. Nta n'uwo twavuganye igihe nzamara ku imihanda. Yego. Rero mbahaye gasopu. Yampaye nka data. Bava. Karame. None se. Urateganya ryari wenda kuba waduha indi ndirimbo nshyashya nyuma y'iriya? Hari indirimbo yitwa Kabeho Ngoma turi gukora. Tuzayisohora mu cyumweru gitaha, hari izindi z'amatora tuzakurikizaho, mbese uko Imana izabidufashamo. Kandi reka nshime umusaza bosi wa Kamageni. Yaravuze ati vava, ati ngiye nkunda perezida wa Repubulika. Ati iyo mbonye umwana uvuga yuko yashobora gushushanya nk'igihangano kimushima, uwo ndamushyigikira. Ati nuramo kugiye gukora iriya ndirimbo uzaza undebe. Ati njya mvugana na ba Paratine. Ati ndebe ko nagushyiriraho 2020. Yego. Ubwo rero ndamushimira cyane. Uwo mugore uza akabyina akabyina izo atazi kuri sito wa mpamagaye. Yisubireho rwose. Ubwo rero n'abandi n'abandi nitugera igihe. Kandi rero nongere mbabwire mwebwe mujyeho ngo ntimufite ubushobozi bwo kuririmbira umuntu. Perezida turamuririmbira bitewe n'ibyo yakoze. Bitewe n'ibyo tureba. Ntago tumuririmbira kuko dufite ubushobozi bwo kuba tureshya nawe. Yego. Ahuko tumuririmbira twamamaza ikizagize gute yakoze. Ejo utaza kwirirwa ubunza umunwa bati bagiye kwa The Ben babirukanye, none bagiye gukora neza amatora, ariko uriya mwana w'Imana nta n'uwo yirukanye. Mujye mubarizo mwahagazeho izo mutahagazeho. Uvuze bosi wa Kamageni, hari umuntu wambwiye ngo yigeze ngo hari akaba ryo uririmbamo. Ngo yigeze gusanga wasinze byatahe. Yari yazinguriye se? Nyine ahubwo najya ku kantu uziko niyo wagiye no kubaza. Akanya ko wangu umwami akorera muhembe ntanahesha umutwe. Ikitwa igisindisa cyose kitwa rakijini cyo nzirana nacyo. Yego. Ibyo biramureba ari abirirwa bakora inkuru. Ari Yesu umwana w'Imana. Ntago yaje mwisi ntibamwirutseho n'imihini yarabakijije agakiza n'urubyaro rwabo bakagenda ubusa. Iyo ntaye. Afafa. Bamwe ntibazanaga imisumari ngo nabambwe nabambwe ari umwana w'Imana. Ubwo ni umuntu uzamushoboza iki? Wagiye gutangaza inkuru y'uko nasinze, wenda yambanye nasinze nabaho ntaha, niwe wanyuyeho ntaha akagenda ubusa. Mpaye. Vava, ko numva biteye ubwoba. Njyewe ubu Valentine ndi umuntu uzira ngo bavuze. Burya niba uba ushoboye kujya kujoga umuntu, ubundi wajya uhura nawe ukabimubwira. Andika muri comment ujya gukora ibiganiro kuki. Ariko ko mfite amakuru menshi ngo ko hari n'umumama wari wivuganye hirya iriya ngo wamufashe mu mashati hano ku gisozi. Umumama ki? Ngo yigeze kumufata ahubwo yari abimbwiye nawe. Ngo umumama wamufashe mu mashati mupfuye ni hari 2000 hano hirya ku gisozi. 2000 se? Ni bingahe ra? Nta muntu mwafatanye ku mashati ngo hirya. Ntawe nzi no ku gisozi nta nkuru zo. Cyangwa ni wa mugore waduhamagaye nayo akaye uzamubaze iyo nkuru.
hari abantu bifata ugahamagara umuntu ngo ngwino dukore ikiganiro ugashaka ngo wa muntu yitegera za yitegera nasubirayo nawe ntubushobotse nanone usibye no gufatwa mu mashati no gukubitwa nureba nabi bazaguhondagura ahubwo mugani wamufashe mu mashati ngo warumuri ngiye buranangu umuntu ukuru ushaka kukurusha ubwenge umuntu araguhamagara ati ngwino dukore ndakwishyura mugeze igihe cyo kukwishyura avuze ati ngiye mu bitaro harye ubwo abayibutse kureba wa murwayi ruko amaze kugukoresha ngori umuhitanye yewe ahuri hose nibuze yukuri bunkoreshe nkatanka burara ntukankoresha unkoresha utubundi ntaye iyo uvuze ati nta mafaranga mfite muzaze mu musada n'umusada ariko niba uvuze ngo ni muzemba mukore mbishyure ubuzwa n'iki kwishyura abo wakoresheje ikibazo si wa mugani harya ubwo niba gufata mu mashingu uzavuga ko baguhohoteye ntaye vava uherutse kutubwira ko ufite ihene amatungo mu rugo ari ngo n'ihene washaka kuzaduha ngo turye mu minsi mikuru birangira uduhejeje nge nk'abaha ihene ngo murye se uri mama se so mwana se ntabwo ayitwemere mu kiganiro none se nkayiguha ngo uyirye uri mama uri data uratwihakanye mbabarira da awe nigeze nemerera ihene uwo nayemereye ni mama nta wundi nayemereye Agaza ko mana mu bitu mutima mu bivava yere ko tugira. None sanye nambira ngiye vava nemereye abanyamakuru ngo hene gute. Baratubwiye kuti ngenze abazana agahene mwirire mu minsi mikuru ndategereza ndavuga ni vava. Siko no kuri bonane na guhamagaye wanga kunyita. Uramba barere. Ah ahubwo cyagitaramo cyanyu byagenze gute ngo cyarahombye. Cyo mugakinjira. Igitaramo nagiye ku gicumbi. Yego. Harati ne yarafite igitaramo nawe ngo igicumbi. Eh mvura yiriwe ariko mana. Sha no kuri ku Imana se nubwo abatindi batwiruka bakatuvuga nabi. Wowe uzi kugera igicumbi wajya kubona ukabona abapolisi baraje bari kuguhereza ibiganza bose. Eh yo. Niyo twa turi abatindi turi abapagasi ariko uba wamenyekanye umuntu wese akakumenya. Akavuga ati ko kuyu mubona kuri YouTube. Twageze igicumbi abapolisi bose baza badusuhuza abapolisi b'igicumbi mana yanjye ubwo paratinero ngo yarafite igitaramo cya nyine yishyuwe na karere sha imvuriragwa iragwa ubwo nange nari ngiye gucishura nari mfite ikiganiro ubwo ikiganiro ngengera amahirwe imana impereza umwanya ndagikora maze kugikora imvura soko kwako yewe imvuriragwa iragwa ubwo nageze ikigali mu gicuku abo bantu batashye abantu barazaga bati vavari hehe bati ibyuma ntibirahagera ibyuma nabyo ngo bitinda kuhagera abantu bakaza bagataha bakajya mu mugingo iyo bari burasa umwaka ariko abari bahari uko bangana nabo ngabo Ese vava haraga kuru aherutse gushaka kukubaza kabakuru ariko kabakuru tukavuge gakeye vava ibintu byinuze kwabaye mu cyaro ibintu ngo byinuze harya byita gute ngo by'urukundo babyita ngo iki none se ko wumva utabizi nyine vava ni ubizi bijya kuvugwa gutyo ntabyo ngo byo guca imyoyo ni iki haranigeze kubona wagakoza ku gakuru gato na mama wawe ufite se reka da Ani ko senge ufite se? Bashwe nabakura abo bose ko bagiye imburage. Uzashaka umukuru urenze vava mu bazenge ibyo simbese. Ese we nago yici? Ntabyo nsi. Kandi narabonye ikiganiro wakoze ubugo uti bimeze neza. None se ibyo birimo ikihe cyigisho cyangwa birimo iki? Ari mu kihe cyiza ushaka kubwira abanyarwanda? Abanyarwanda ariko se uburu burubyiruko ntabwo bakeneye kumenya. Kuko ari umugore ngo ube umukobwa ngo nawe ubikore ibyo nkamwe babasore cyangwa abagabo. Rega ntabwo ari twe tureba ibiganiro twebwe tubiha abandi bantu bakaba babireba. Umvandarengana imyaka mfite ntinyemerera ibyo ngibyo ibyo nibyo ababyeyi sindi umubyeshi we na Joyeuse bimeze bite ndimo kumva wese nkuza umva njyewe simbizi ibyo Joyeuse mubona mu biganiro hariya simbizi bya Joyeuse ese Joyeuse ubundi mubaze akomeze Noheli warayumvise yandirimbo ntayo numvishije ntabwo ndi umufana wa Joyeuse njyewe ese ubwo nk'umuntu mwari musanzwe mukora nisa Bruce Melody yasohoye umwaka ntazo nzi ariwe mfana nyagasani vava rwose none se cyane mana bya Joyeuse isumwepa ibya Joyeuse nyine ndabizi ngewe bari abantu mbabona kuri YouTube ariko wa mugani reka nanagaruke inyuma kuri Joyeuse Joyeuse yigeze kuvuga ngo vava hi yaranyibajishijwe ngo harya ngo narize ngo harya wiyiza ngahe ariko ngewe izo nkuru z'amatiku yanyu n'amasi ariko birahari mu kiganiro birahari kandi mu kiganiro bihari nakanyoke ase vava wa mugani ibintu byo gutukana nubwo ibyo Joyeuse mbona ndimo ndabona bikwepa ibyo gutukana akanapfu ni iki ngo kurya akanapfu ni iki zuko abantu benshi bajya babitubaza
Zababwire bizabazindure baze babimbaze. Bari bambwiye ngo mbibaba kubariza. Uzababwira nyine bizabazindure. Ngaho nsobanurira njye akanapfu ni iki? Cyangwa urabimbwira inyuma ya kamera? Ntabyo nkubwishye. Ase favorite kunda kare abazo gaseke yanga. Ni tutse nk'ikindi none se yo ni igiki nyine? Nyine kanapfu ni iki? Kuko urumva hari ikiganiro twakoze baramwaga tuzabaze vava kanapfu ari ibi. Ngo vava ngo yaravuze ngo sinize wo yiza ngahe uzamubaze mu kiganiro birimo ariko mbere yuko umubaza ngo yiza ngahe uzamu uzategereza ko hari uwavuga ko azirasira yakubazagaho ayo wize ku buryo uhangara umusore nkuriye Junose abwe ngo nta muntu nshaka ko antera umwaku muri uku kwese n'ikindi kintu kiri muri icyo kiganiro yaravuze ati ntihagira abantera umwaku n'ikindi kintu yavuze muri icyo kiganiro yaravuze ati nakoraga akazi ko mu rugo rwa nyurira ati nawe yaragakoze Naramaze naragakoze ngire cyo nkakuramo. Naragakoze niga kwirirwa ndirimbira abasore batandeba batananduze. Yewe ndabiyamye ntihagira abantu baza kuntera umwaku muri uku kwa mbere. Ase fafa kwanda kariye basi ngawongera useke turebe. Cyakumva kumva murazanye inkuru zo muri comment ngo banditse ngo bavuze. Sinzi wavuze muri comment yabonye comment ngo bava ngo ahora mu ikote niko bantumbiwe. Iryo kote ko ari iryanjye ko ari nge waryigure wakiko aryiwe. Niryawe nirwa nambaye wazaje ukare nyambara wa mabyiwe. Niko se kwa irya wakiwe rewe rewe mwana wa kanyombye. Bakarembagiye. Kumote. Urazambara umwambara we uvuke. Ubundi ni nkaba bandi birirwa bavuga ngo inkangu ifite ibicebe yose umwana w'umuntu ikonsa n'inyana ya mwakarindagira. Ngo ugiye no gukenyuka. Sinzakenyuka kuko wabivuze nakubwiye ntuzabanza ukenyuka n'urubyaro rwawe. Kigoryi gusa mayibobo z'abapasitoro zitagiraho zibarizwa uzabwirira mayibobo ngo uri muzo ntegera urumva uri muzo ntegera mayibobo y'umupasitori itagira ofisi itagira urusengero ntiyantesha umutwe wazagiye ukabihanurira umuyobozi akabanza akakuzirika ku mapingo abiri wakisha mwinyowe indagire kumva umuntu ngo imana ngo yagutumye banza ukenyuka wowe n'urubyaro rwawe kuko ni wowe gikenya kirenze ese vava uko gutukana kwawe nk'ubwo baramutse bagiye kukureka ntibyakunze njyewe ndamubwiye ngo mbere yuko avuga ko abandi bazakenyuka ni we gikenya musubije ibyo yavuze simvuze ibyo atavuze urumva ni we gikenya kiruta ibindi bikenya imana ituma ko abantu bagiye gukenyuka n'imana he mayibobo itagira ofisi itagira n'urusengero ibarizwamo stabwiriwe mayibobo ngo uzagenda ujye kundega nzita nta mana dufite hano yatumye abantu ko bazakenyuka imana yatumyeho abantu nk'ubwoko bwayo nta mana itumaho umuntu ko azakenyuka ntasoni n'abisha abantu bari kurya imvungure bari kurya bakanywa nta wakenyuka muri bo bakoze ibyango vava ngo ntiwuzakenyuka wakihonera fava utangiye umwaka ufite umujinya njyewe ndakubwiye ngo wowe n'abafana bawe ntihagire uzantera umwaku ndakubwiye ngo ntihazagire untera umwaku umwuku kwa mbere ntabwo icyo gikenya ari cyo fava azakenyuka kuko cyabivuze fava basi wakongera ukereka abantu isura ya nyayo yawe ya kera yewe uzavuga nzavuga uzantuka musubize yongera byumva hari hose abishyire mu matwi fava azakenyuka abanje gukenyuka we n'urubyaro rwe nuko nkuko data we nta kindi muto mayibobo zitagira ofisi za mayibobo ubundi zimitswe nandi mugani wa mamarioneri mamarioneri niwe ugivuga ati njyewe nsetswe n'abantu muza mukandika amakomenti ubundi uba uri umupasiteri wimitswe nande wabatijwe nande ubundi mbundi ni vava wavuze sinangufi uzavuga ukomeye urakora uraramo yewe data we ukuri kw'imana basi ngayihangane ureke kongera gutukana vava ibintu bishobora kuzagutera umwaku byo kwirirwa utukana rwose abafana bakakwanga ahubwo muzantera umwaku abafana bashobora kuzakwanga kubera gutuka. Nimwe muzantera umwaku bazanyange. Bazanyanga se mvugisha ukuri. Umuntu araje azamuye umunwa nta ofisi afite. Hatorero ryamwimitse. Ntabwo yigeze arahira ko ari pasiteri. Araje ngo aje guhanura ngo abantu bazakenyuka. Wakenyutse wowe n'umuryango wawe mbere yuko abandi bakenyuka. Kandi ngiye mbahaye gasopo kuko atazagira uwo ducakiranira muri ribu. Mbahaye gasopo. Natangiye mbabwira ngo mujye mushaka izindi nkuru mukora. Vava n'ubuzima bwe mubyibagirwe. Yewe data we. Vava abantu nyamara ushatse wasaba imbabazi abantu kuko Saba imbabazi nde? Saba imbabazi umuntu uzakavanga Imana yamutumye ngo zakenyuka. Ntundusha kuvugana nayo. Ntundusha n'uburenganzira nta burenganzira undusha ku Mana. Wakishwa newe. Yewe data we. Sha vava we tukana n'ukuri kandi ibyo ntabwo ari byiza.
Azi rero namwe abanyamakuru mugateshwa kuza gukora ibiganira huko kaza usubiramo ibyitwa amazimwe. Ariko rero usubiramo ibintu byitwa amazimwe gukora ikiganiro byakunaniye ahuko uraza uvuga ngo bava ngo bavuze ngo azakenyuka. Iyo urabyibona nakenyuka kuko mwabivuze. Kandi ngende nyine subiza icyo ngo bajije. Ubona papa yakenyuka kuko mwabivuze. Oya ariko nibwo mu pasteur Imana yamubwiye yamubwiye. Wari ni ubukizi uzakibwire ngo papa yarafuze ngo ntago azakenyuka kuko wabivuze. Yego nyagasa. Shafafa wagakwiriye n'ukuri kwisubiraho ukabwira abantu. Nisubira hikize. Ukagaragaza isura. Ugende umubwire uko nkutumye sinkize sinyana no kukimenya. Ariko icyo nzi cyo kiri mu bontegera. Urumva? Kiri mu bontegera. Uzakibwira ngo vava yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze. Avava nk'ubu nk'umugabo wawe muzashakana n'umugabo. Mugabo asenya bake. Umugabo nyabakira urani mugabo nyabaki imbwa y'umugabo gusa. Ura mukobwa yaravuze atarabago hari nimbwa muramumugendaho. Yavuze ukuri. Uvuze yuko uramu pasteur ari. Atari imbwa se kirani igice. Nibura nimbwira moka abantu bakamenya ko bajura baje. Wowe ngo uzakenye nzakenyuka wowe n'umuryango wawe mwabanje gukenyuka nuko nkubwira. N'Imana ngo yabimubwira. Shaka ibindi bintu umbwira umvane imbwa ni misege imbere. Shafafa na kundi nyine. Undi mwana arabwiye ngo hari abagabo hari nimbwa mu mugendaho. Nukuri ko Imana barahari. Nibyo. Shafafa nago atuka umuntu gutyo kuri iyo leve. Uri yawe nta nubwo ari imbwa ubwo numusega. Kuko imbwira moka abantu bakamenya ko bajura baje. Mu pasteur uri mayibobo uzagaharura ngo Imana ngo uramutumye ngo abantu basakenyuka. Ninjye wisha abantu mu Rwanda se yabonye ari ngiye gikenya. Ari cyenda kare bari muri gereza bibi kenya yabonye fava ari we gikenya kizakenyuka. Mwana afutse ejo bundi 2000 kangahe ngiye fava ni ngiye gukenyuka kumurusha. Ni we gikenya ho. Fava n'ukuri nje ndumva n'ukuri wacu. Ubwire ngo mugara wa marionere imbwa z'abapastoro zitagira ofisi zibarizwamo zikaba zitagira urusengero zikaba zitarimitswe ngo zirahire ntizikandorekeho Imana aragutumye ko ndi igikenya uzabanza ukenyuke imbere yanjye. Ese vava wizereye ko umuntu wizereye yuko umuntu ashobora kuba yagusengera ugapfa? Yaje se akadusengera tugapfa ntakansangayo ariko ntakansangayo njye ntakansangayo niko mubwiye. Ewa data we shava. Nasanga tuzahangana. Ayowe. Warasanga wa wundi uroga umuntu agapfa kandi azamusanga yura ntataniye n'umurozi. Ayowe. Hari abantu njya mbona bajya kuri YouTube bakazamura sukari y'abantu. Rahira niwe ugivuga ati hagira nimbwa nimbwa rero ntayivuga ngo mbwa none ahangaha. Ubundi mbere yuko ujya kubivuga ku gitangazamakuru wagiye uza kundeba mbiremera. Mbiremera ku cyamitsinge ujye uzumbwire ngo ngiye gukenyuka urebye nzajya nishyura abasokiriti urebe bizakubaho tuzasigana umuruho yampaye nka dati shavava n'ukuri wagakwiriye kuba njyewe ku ruhande ntumbi ihanura umwana utafite n'umwuzukuru ko azakenyuka ati ubwo buhanuzi niba abandi baza ngo ibiti biraguye ngo yemwe ngo ibiti biraguye ngo n'amashami yabyo niko biguye biguye mu rutoki yabiguye mu gahinga ibyo biti n'ibiti nyaraki asoni. Ubwo buhanuzi bwanyu ndabucecekesheje mu izina rya Yesu. Hasoni. Yarambwiye ati nguhaye inka none gutumye ngo ndakenyutse. Eh? Irambwira ati nguhaye inka inka barayinzanira none irongera iragutumye ngo ndakenyutse. Wagakenyuka n'urubyaro rwawe ari we karindagire. Ese vava vukanza amore suka nibura ariswa nibura ariswa banyu uzamubwire ngo urimbwa mu mbwa nibura nimbwira moka. Reka tumureke ngo reka tumureke basi reka tumureke vava ndi ngewe ikintu nifuza ku ruhande rwanjye nuko ngiye nakongera kubona vava wa kera witondaga utambwira izo nkuru z'ibyo biwarawara mugano wa kanyombya se zabuzwa n'iki guhora nayo ikiganiro ese undi vava zizavuga mvuga zicejeke ncejeke vava hari ikibazo njya nkunda kugira ntabwo ujya ukunda gukorana n'umuntu bitaye akamwana undi we mwapfuye iki wazamuzanye suka rako tuzakorana aha vava baretse kundakare ako umuntu njya ndeba burare nkura ari mu ba pasteur ngo ni se burara hembwe ikwazi gushize eh warahembwa ahembwa nande se so wandi yakubwiye ko yaba iri headin mugari wa mama marionette kawe baba na nkinga mama ni kwa javuka abayo mu pasteur mama javuka ati mbaba na nkinga abayo mu pasteur wa gatatu uvuze ko vava za kinyu uwambere no wakabiri ninde aha ni wowe oye kareka nje sindo mu pasteur uwambere no wakabiri none hanga mbere nka wa muhungu mbabu nuze none hanga eto babu nuze reka nze na yewe bara ba diamond bahamagawe na kiroso mbaba nganye mu mbaraga zo witeka imana ndabisabye ariko ubundi mba mwakore yangahe buriye nakubwiye ngo wowe uza kuri YouTube
ugahanura umuntu utigeze ubona ngo arakenyutse mbere yuko akenyuka arakenyuka we n'umuryango wawe ayiwe data we umubwire ngo vava yakiri nkawe n'Imana y'ibihumbi 500 baramuhanurira bati Imana tubwiye ko igiye kuguha inka ntago uwo mubyeyi rero wampaye inka ari wowe wagutumye ko ngiye gukenyuka musabye imbabazi kandi gasopo nibura n'imbwa zizunguza umurizo zikamuka abantu bakamenya ko bisambo bije wowe uri imbwa mpi y'umuseka ese vava mbere n'abantu bajyaga bakwataka kutabatukaga ubundi se ngewe wagiye kwandika muri comment ntuse gukora ibiganiro cyangwa ngo duhura we munyamakuru ngo umbwire ngo runaka yavuze yavuze musubiza kuko mbwi ibyavuze rega twe twirirwa imihanda tubatureba aho bigeze ibyavuze bikampa basa mbere yuko vava kenyu kuzamubwira tukenyutse wowe n'urubyaro rwawe ati kandi vava nta cyaha yakoze nta muntu yishe nkamwe ayiwe data we dore ndabona hari nundi wigeze kuvuga ngo vava yarasaze akwiye kujya indera etse numve neza etse nze nkumvishe amagambo yivugiye aba twahanganye nabo kuva mu mwaka washize kugeza uwo dutangiye ndayira ni wigifuka ati abantu bakifata bakavuga ati mvuga cyane uvuga ko mvuga cyane ntakantegera amatwi eh uyu ni wa mama wavuze yuko ngo wasaze ngo uzajya indera aha azabura umugabo uyu mu ubwo yarumvaga kumva ni wa mugore ye namubwiye nawe ajya azunguza umugabo we n'abana be ntago vava ari wabonye amasapu hari igihe marene wanjye ajya ambwira ati vava bariya abantu babonye ari wowe uzabazamura babuze uko bazamuka bashaka kukuzamukiraho ahubwo uyu mugore ni nawe wigeze gukorana ikiganiro na Pastor Claude avuga yuko ngo abagabo bakwiye konka abagore babo ngo bakwiye konka abagore babo buriya n'urara mwonka ajya agenda mwonka cyose ni ikiganiro yaje kwigisha abagabo ariko ubundi nta mwana w'Imana wajya gukora izo nkuru kuri vava wumva ko ari abapagani nimba uri umugore ukaba uri umubyeyi ukavuga ngo abagabo bajye bararabonka abagore nimba uwo bararakonka uzi ko n'uwa runaka azajya araramwonka shavavuye munsi wazanye umutima none se ngendaga kukubwiza uko niba umugabo wararamwonka azi ko azajya kwigisha buri mugabo wese akajya arayonka nta gahunda afite yo konka mbwiza ukuri niko abagabo bose bonka nimba uwo araramwonka